Bakunzi b'ikinamico Ikirezi, mwaramutseho. Uyu munsi twabateguriye ikinamico Urukundo Ruravangirwa. Yateguwe nanjye Maniraga Felix, mukayigezwaho na Keza, Bosco, Mugabo, Zuzu, Dudu na Papa Bosco. Keza mu rujijo hagati ya Bosco na Mugabo bose bamurwanira. Zuzu we arwana na attention ahabwa na Mugabo ariko ntayibona. Dudu mu nama aha Keza z'urukundo rudasobanutse. Papa Bosco mu nama atanga z'urukundo ariko nta na kimwe asobanura. Mukurikire mwiyumvire ikinamico. Yesu we, Mana we! Ese ubu koko ni iki nakora kugira ngo mpure na Keza? Ko mukumbuye kandi nkaba mukunda koko? Eh, ariko hari ahantu nzi akunda kujya buri munsi. Ndatekereza ko ntashidikanya, ashobora kuba ari hariya ku muhanda kuri butike. Ndaje ngende nicare, uko byagenda kose arahansanga. Mbega byiza, Keza! Ye baba we, mbega amahirwe! Sha, nari maze iminsi nkukumbuye, nari narabuze amahwema, nari nabuze na kimwe na kimwe nakora. Nari maze iminsi ntarya kubera wowe, ntaryama, uko ndyamye ndota wowe, nkarara nkanuye kubera ibitekerezo. Mbega umeze ute se? Keza, kutavuga? Kutavuga Keza? Yesu we, si ubwo wavuze ko ukamara agahinda, ko ari we ndota, ko ari we ntekereza umunsi ku munsi. Bosco, sha reka gutera urwenya. Ubwo se urambwira amagambo angana gutyo, unyigiraho umuntu mwiza, unyereka urukundo rudafite aho rushingiye, ubwo uvugishije ukuri ntabwo ari we ejo nabonaga uri kumwe na Zuzu? Aha, sha, urukundo rw'abahungu turaruzi, mbabarira mbabarira, genda ukundane n'uwo washimye, ariko jyewe undeke. Keza, mbabarira. Ibyo bintu uvuze ubikuye hehe? Ariko wemera yuko urukundo rujya aho rushaka? Mbabarira, mbabarira, shyira mu mutima wawe kuko niwe nkunda nta wundi. Ibyo utekereza n'aho ubikura nta bihari. Uwo nkunda ni wowe nta wundi. Mutima, rukundo rwanjye, nta wundi nzigera nkusimbuza usibye wowe. Ariko yemwe, agatwiko k'abahungu, ndabayobewe se? Eh, eh. Zuzu ubwo ngubwo niwe, uyu munsi ni jyewe, ugiye kuzajya dusimburana nk'iki? Ese turi imyenda wambara? Turi inkweto se cyangwa turi amasogisi? Mbabarira gatoya, bugiye tuzabitekerezaho, nzaguha umwanzuro. Ariko se koko Zuzu, Zuzu, Zuzu ni iki? Zuzu ni iki cyatuma ntabona Keza nakunze? Zuzu ntatekereza no mu buzima bwanjye? Zuzu guhura nawe akagenda nanjye nkagenda? Ariko Mana, ni wowe nta wundi, ni wowe nkesha ibyanjye, mfasha mbone Keza kuko ndamukunda.